ikaze abanyamakuru nk'imfura Jarike Nsengiyumva Sidike Uwihanganye Fuadi Hagenimana Benjamin mwari muzi nka Gicumbi na Ivona bari mu banyamakuru bahoze bakorera Radio 10 mu gisata cya sport mu rubuga rw'imikino muri 10 zone n'ibindi bitandukanye mu biganiro mwabakundagamo. Ubu ngubu abagikurikira iyi radio murabizi neza ko mutari kubumvaho, bagiye basezera abandi bagasezererwa, ariko ubu ngubu bafite ahandi berekeje. Byari akababaro mu gihe umwe abakunzi ba sport bagendaga bababura muri rya tsinda namwe mwari muzi mukunze, ariko nanone hari ahandi mugiye kubabona. Mu nkuru zabo zisezera harimo ibyateraga ikiniga rimwe ku bakunzi ba sport, baribaza tuzongera kubakura he, bizagenda bite, bazahuza gute, ko bakoranaga ugasanga neza wagira ngo bararemanywe, byagenze bite. Hanyuma ngenda cyari Jacodu Karivano kuri Facebook, Twitter na Instagram Yinikodu TV. Wanakora subscribe ntacyo bitwaye, rega ntago bisaba n'amafaranga, ni bisaba gukora mu ikofi just ni ukureba aho handitse subscribe ugakandaho, wabona akantu kameze nk'inzogera nako ugakanda, tugakomeza tukibanira, nta kiguzi bisaba, tukomeze tubane mu nkuru zacu. Hanyuma ku itariki ya 5 ku itariki ya 9 nibwo witwa Benjamin Gicumbi yanditse urwandiko rurerure, navuga yanditse nk'icyo nakita urwandiko rurerure ku rukuta rwe rwa Facebook, agira icyo avuga ku buzima yagiriye muri Radio 10. Yagize ati hari ku itariki, yaravuze ati ku itariki 5 z'ukwa gatandatu 2016 nibwo ninjiye muri Radio TV 10 Rwanda, naje nsanga ikipe nziza y'abanyamakuru beza narotaga gukorana nabo kuva nkiri muto. Banyakiriye neza, mbigiraho byinshi bituma naguka mu bumenyi no mu mikorere yanjye. Ndashimira ubuyobozi bwa radio na televiziyo icyizere mwangiriye, kuko mwamaye ibyo mwari mushoboye kugira ngo mbe umugabo. Ndashimira abo twakoranye bose kuri Radio TV 10. Ndashimira abantu mwese twahujwe n'umuryango mugari wa radio na televiziyo. Ndasaba imbabazi aho ntitwaye neza mu buryo ubwo ari bwo bwose nkakosa. Ntabwo ngiye kure y'itangazamakuru ry'imikino, vuba haturongera duhure kandi tuganire imikino. Ndabizi muzakomeza kudukunda. Imana umuremyi n'umugenga wa byose aturinde indwara n'ibyorezo. Ibi yabishyize hanze ku itariki 9 z'ukwa gatandatu 2020, hari saa 9:28. Ibyo byari byatangajwe na Hagenimana Benjamin muzi nka Gicumbi. Hanyuma Nsengiyumva Sidike nawe yagize ibyo asohora ku rukuta rwe rwa Instagram, aho yagize ati ntitwagiye buheriheri, hari ahandi tubarizwa, mugiye kudukurikirana mu itsinda rigari kuri B&B FM Umwezi, niho tugiye gukomeza kubanira. Nakwibutsa ko ndi Jacodu Karivano Yinikodu TV, ni cani kugezaho ibintu bitandukanye kandi bigezweho. The trending ni iki kiri kuvugwa muri aya masaha, n'ahandi wagisanga uretse ahangaha. Hanyuma aba banyamakuru ni itsinda rigari, byo ni itsinda rigari kuko benshi murabazi, nagiye mbabwira amazina, haba Jado Kastari, haba imfura Jarike Sidike Fuadi, na banyamakuru tuzi. Kuwa mbere w'iki cyumweru tariki ya 15 Kamena 2020 Iradukunda Ivona nawe wakoraga kuri iyi radio yasezeye bagenzi be. Aba kandi biyongeraga ku banyamakuru babiri aribo abayobozi b'iyi radio, Bigiricya Jado Die Kastari na David Bayingana, bari baratandukanye n'iyi radio mu ntangiriro z'uyu mwaka. Aba bose bakaba bagiye guhurira kuri radio imwe yashinzwe na Bigiricya Jado Die Kastari na David Bayingana, yitwa B&B FM. B ya mbere ivuga Bigiricya, ya kabiri ivugwa ya isobanura Bayingana. Bigiricya na Bayingana FM Umwezi. Aba banyamakuru nabo bakaba biyongeraho undi mukobwa w'Imana Karalise wakoreraga amaradio nka Flash FM, Contact FM and TV ndetse na Vision FM. Biteganyijwe ko iyi radio izatangira gukora mu mpera z'iki cyumweru cyangwa se mu ntangiriro z'icyumweru gitaha. Hanyuma n'abastari bahuriye ahantu hamwe
ngira ngo hari zimwe bagiye gukora mu nkokora ariko twibanze kuri abo basezeye naho bagiye. Ese ahandi ho hasigaye hati nta cyuho gihari ko bari nk'ikirango cya siporo kuri radio DC na televiziyo. Sinatinya kubivuga ko icyo ukuri kiravugwa. Bari nk'ikirango. Si wambwira ngo wabuze nk'umuntu nka Sidike, wabuze Fuadi, wabuze Gicumbi, wabuze Kastari. Nise ni bari nk'ikirango cya siporo kuri radio na televiziyo DC. Hanyuma izindi update zose zizagenda zisohoka nzagenda nzibagezaho uko ibintu biteye. Abari gukurikira video muri kugenda mibona ukuntu ibintu biteye. Hanyuma iyi radio nayo izafungura ikora kuri 99 n'ibice bitanu, the first sport visual radio station, Simply Sports. Hanyuma mbonereho kwifuriza isabukuru nziza Fuadi wagize isabukuru ye uyu munsi. Okay, nari Jaco Dukarivano, iyi ni Kodu TV, dukomeze tubane mu nkuru za